Red Blue JD. Red Blue JD. Winjira mu ndege wese ubona abashaka guhengereza ngo arebe uko mu cyumba cyugiye kumutwara hasa. Mu cyumba cy'abapilote b'indege haba harimo babiri bambaye imyenda yagenewe abapilote akenshi bari umweru. Habamo kandi electronic screens barebera ku byinshi ku butwazi bw'indege ndetse n'icyo twakwita nk'ikibaho cyuzuye amabuton atandukanye. Ariko wakwibaza uti bari abantu ni ukubera iki umuntu abizera akumva ko ubuzima bw'abantu barenga igihumbi cyangwa se buri mu biganza byabo kandi bakabasha kuba batwara indege ikagera iyijya. Kuri uyu munsi tugiye kureba muri rusange ni ibiki bari abantu babanza gucunga ku ndege kugira ngo bizere neza kuri buze kugenda igasoza urugendo mu nzira. Ikindi mu kuyobora abantu, abapilote baba barahawe amabwiriza amwe, amahame y'urugendo amwe ndetse n'ibyo bize ku ndege bigomba kuba ari bimwe. Ikindi cy'ingenzi ni uko indege ibigomba gutwarwa n'abantu barenze umwe, akenshi baba ari babiri. Umwe twakwita nkaho ariwe uba ugena byose ni captain, uko niko pilote uyoba indege bamwita, hanyuma umwungiriza we akaba anafite inshingano zo kumva inama z'umukurikiye akitwa copilote. Amwe mu mabanga rero agenda ashyirwa hanze n'abahoze ari abatwazi b'indege bavuga ko kapiteni na copilote batagomba no kurya ibiryo bimwe mu rwego rwo kwirinda ko habaye harimo icyabagirira nabi cyabahitana bombi, ubundi ibyo rugendo bikarangiriraho ndetse n'ubuzima bw'abari mu rugendo bukahangirikira. Buri wese agomba kubona ifunguro rye kandi rivuye ahantu hatandukanye. Iki kikaba gitekerezwa cyane nk'igihe hari uwagambana agashaka guhitana abari mu ndege akoresheje guha uburozi abayitwaye. Mbere yo gutwara, abatwazi babanza guhabwa amakuru y'uko ikirere giteye, uko urugendo rupanze, icyo bita flight plan, bagahabwa amakuru y'umubare w'abagenzi n'imizigo batwaye, programme y'uko urugendo ruri buyoborwe, ubundi nabo bagasaba ko indege yuzuzwa benzine mbere yo guhaguruka. Mu gihe ayo makuru aba ari kuza, aba bapilote nabo baba bari gukora nk'icyo twakwita imbanziriza kuguruka, icyo bita pre-flighting, aho baba bicaye mu cyumba cyabo cyitwa cockpit. Bitewe n'ubwoko bw'indege, pre-flighting ikorwa ku buryo butandukanye, ariko icyangombwa kiba gihari ni uko baba bari kure niba akumba kabo ka cockpit kari gukora neza, banareba niba ahantu hose ku cyo bita throttle quadrant, aha ku bareba filime cyane cyane ababonye amafoto y'uko mu ndege hamera, throttle quadrant ni hamwe ubona ibibuto byinshi abapilote baba bakandagura ibindi babimanura. Hari mu buryo bwa position basabwa kuba barimo kugira ngo indege ibashe guhaguruka, icyo bita proper position for start. Aha rero pilote iyo amaze kubona ko byose byatunganye, captain atanga amabwiriza yo kujya kureba hanze y'indege ko ntacyateza ikibazo kiri hafi aho. Aha ashobora kwigirayo cyangwa kohereza umwungirije ariwe copilote agasohoka akagenzura indege areba ko ku gice icyo ari cyo cyose ari tayari mbere y'uko bahaguruka. Ku makampani afite ba injeniyeri b'ibijyanye n'ikirere nibo bakora iryo suzuma ryo hanze y'indege mbere y'uko iguruka, ariko n'ubundi umwanzuro wa nyuma ugomba gufatwa na kapiteni w'indege. Iri suzuma ribera hanze y'indege mbere y'uko ihaguruka, riba rireba niba nta kwangirika kwaba kwarabaye ku ndege wenda biturutse ku rugendo iheruka gukora. Bagasuzuma kandi niba ntaho amavuta ari gutonyanga wenda kubera gupfumuka, bakareba niba nta bice runaka biri kubura cyangwa se byangiritse, bakanareba aho amavuta cyangwa ibindi bisukika byose indege ikenera bigeze. Iyo hagaragaye ikibazo abatekinisiye bagomba guhita bagikemura cyangwa se indege ikaguruka mu gihe basuzumye bakabona nta kibazo na kimwe cyagaragaye, ku buryo nta nkomyi n'imwe mu guteza urugendo ibibazo. Babirebera ku cyo bita minimum equipment list, benzine cyangwa se essence y'indege ishyirwa mu ndege hagendewe ku buremere bw'ibirimo, ubushyuhe cyangwa uburebure bw'urugendo indege igiyemo, ndetse akanagenderwa ku bipimo by'imiterere y'ikirere indege iri bucemo. Igihe ikipe y'abagenzuzi irangije akazi kayo ikabona ko indege imeze neza kandi ko yagenda nta kibazo, bahita noneho batangira gutekereza ku rugendo rubari imbere no gutangiza indege urugendo rw'umunsi. Icyo gihe abaseriveri batangira gukora akazi kabo ndetse bakagaburira n'abari mu rugendo. Hakurikiraho kandi gukora icyo bita checklist. Checklist ubundi ni urutonde rw'ibikorwa by'ingenzi umuyobozi w'indege n'ikipe imufasha bagomba gukora mbere yo guhaguruka kw'indege, icyo bita take off. Ibi bikorwa rero biba bigamije kureba ku mutekano w'urugendo
niba wizewe hari amwe mu magambo rero akunze kwifashishwa agaruka cyane bagamije kuvuga ibigendanye n'urugendo nka pushback iki ni igikorwa gikorwa mbere yuko indege ihaguruka ni igikorwa cyo gusunika indege hakoreshejwe imbaraga zo hanze bayisunikisha utumashini twa pushback tractors cyangwa se tugs pushback nibwo buryo bwizewe mukoresha ubwo gusunika indege yigizwa inyuma kugira ngo bayihungisha amarembo y'ikibuga cy'indege hanyuma hakaza tugs utume utumashini dukoreshwa mu kwigiza indege inyuma ihungishwa amarembo naho truck driver ni umushoferi w'akamashini ka tag taxing iki ni cyagiye indege ibiri kugenda hasi ku kibuga cy'indege hamwe ibigendesha amapine hasi nk'imodoka itarafata ikirere runway nuriya muhanda indege zigenda mu gihe ziri mu gikorwa cya taxing hanyuma take off ni igihe indege itangiye kuvana amapine hasi ifata ikirere landing ni igihe noneho indege iri kuva mu kirere ishaka kugwa ku kibuga cy'indege izi ni zimwe mu mvugo rero zikunze kwifashishwa n'abatwazi b'indege kugira ngo byose bigende neza mbere yo gukora cya gikorwa twabonye kitwa pushback umupilote avugana n'uyoboye kakamashini twabonye kitwa tag hanyuma umushoferi w'akakamashini agasunika indege akurikije uburemere bwayo hanyuma igikorwa cya pushback nyirizina gikorana ubwitonzi cyane nko kwirinda gufata feri kutwaye tag nawe bishobora kumugiraho ingaruka abuze feri ku indege ikaba yabasha kumugonga zimwe mu ndege rero zigira ibyo bita hydraulic ground interconnects cyangwa se bypass pins ibi bikaba biba muri sisiteme yayo iyifasha kugenda ku butaka bene ubu bwoko rero busaba ko hari bimwe bihindurwa muri settings kugira ngo indege ibashe gusunikwa na tag driver haba hari kamera rero ifata amashusho y'igikorwa cya pushback ndetse na screen babireberamo kugira ngo bizere neza kuri gusunikwa na umutekano igihe bari gusunika rero nibwo noneho batangira igikorwa cyo gutangira gucana mu moteri y'indege hagakurikiraho igikorwa cya taxing ni igikorwa cyo kugendesha indege mu modoka aha nibwo pilote atangira noneho umurimo ukomeye wo kuyobora indege yicaye mu biro bye bya cockpit ahanganye n'imbaraga zo hanze zirimo imiyaga ndetse n'ibindi niko indege itangira kugenda gahoro gahoro kugeza ifashe ikirere noneho ikaguruka mu gikorwa cya taxing abapilote baba bagikora checklist ndetse bakanategereza ko yatangira gucaniraho za moteri niko indege itangira gufata umuhigo ikagera mu kirere urugendo rwo gufata ikirere indege igeze muri metero 548 ni ukuvuga fiti 10,000 uvuye hasi nibwo pilote atanga akamenyetso ko gusona kugira ngo amenyeshe abaseriveri ko mu ndege nta kibazo noneho bashobora gutangira kuba bakora ibindi bikorwa no kugendagenda mu ndege ngibi ibintu by'ingenzi bikorerwa indege mbere yuko iva ku butaka kugeza ubwo ifashe ikirere Red Blue JD Red Blue JD